Mu gihe cya Bibiliya, Nenewe wari umurwa mukuru wa Ashuri. Uwo mugi wari munini mu bugari ndetse no mu baturage. Nyamara mu myaka myinshi, abatuye Nenewe barushijeho gukora ibyaha no gusayisha. Umwami yari umunyambaraga wamenyereye intambara, kandi ingabo ze zaneshaga igihugu ku kindi, ari nako ubwami bw'abashuri bwaguka. Umunsi ku munsi niko bazaga kandi basatira umupaka wa Isirayeli. Abaturage ba Isirayeli bari barahiye ubwoba. Nta mubano wari warigeze ubaho hagati yabo n'abashuri, kubera uburyo babagaho bwari butandukanye. Abisirayeli basengaga Uwiteka, kandi kwizera kwabo bagushingiragaho mu buzima bwabo bwa buri munsi. Abashuri bo siko byari bimeze, ahubwo basengaga imana zikorogoshwe mu mabuye. Mu gihugu cya Isirayeli hari hatuye umuhanuzi witwaga Yona, mu gace kitwaga Teferi, wagezaga ubutumwa bw'Imana ku baturage. Umunsi umwe Uwiteka aha Yona ubutumwa atashakaga gutwara. Imana yabwiye Yona kujya Nenewe, akababwira ko Imana yabonye ibyaha byabo kandi ko igiye kurimbura uwo mugi. Yona ntago yashakaga kuburira abanzi b'ubwoko bwe kumurwa wabo ugiye kurimbuka. Yaribajije ati, ni kuki bakwiye kuburira? Kuki Imana itakomeza umugambi wayo? Yona afata umwanzuro wo kuninira ijwi ry'Imana, yigira ku rundi ruhande itarushishi. Afata inkuge yerekeza itarushishi muri Espagne, ahantu hari kure cyane rwose ugereranyije na Nenewe. Mu mwanya muto yari yageze mu nkuge, kandi yari azi ko akora neza nk'uko yatekerezaga. Ariko se umuntu yashobora guhunga Uwiteka? Yona yari azi ko bishoboka. Ajya hasi mu bwato, mu kanya gato aba arasinziriye. Agisinziriye, Imana iteza umuraba mu nyanja. Umuraba nk'uwo abasare ntibari bakawubonyeho na mbere. Abasare barapfukama batakambira imana zabo ngo zibakize umuraba, ariko umuyaga urushaho guhuha cyane, umuraba uriyongera cyane. Kapiteni w'ubwato abona ko ubwato bwari bugiye gushwanyuka, atuma kuri Yona ngo nawe atakambira imana ibakize. Ese Yona yari gutabaza imana ye gute, kandi yaje ari yahunga? Muri ako kanya bahitamo gukora ubufindo ngo barebe nyirabayazana w'ibyo byago. Nuko ubufindo bufata Yona, ariko abasare bashaka kumenya neza icyatumye Imana imurakarira. Yona abaturira ibyo yakoze, maze abinginga ko bamujugunya mu nyanja aho kugira ngo barimbuke bose. Abasare baterura Yona bamujugunya mu nyanja, ako kanya inyanja iratuza. Mu gihe Yona akigwa mu mazi, Imana yohereza ifi nini yari yateguye. Nuko icyo gifi kimira Yona bunguri. Maze Yona ageze mu nda y'urufi, amaramo iminsi itatu n'amajoro atatu asenga Uwiteka amusaba imbabazi. Nuko Uwiteka ategeka urufi ruruka Yona ku butaka. Imana yongera gutuma Yona kujya Nenewe, kandi kuri iyi nshuro Yona arumvira. Imana yongera gutuma Yona kujya Nenewe, kandi kuri iyi nshuro Yona arumvira. Yona ajya mu murwa Nenewe maze arahanura ati, mu minsi 40 gusa Nenewe izarimbuka. Azenguruka Nenewe atangaza urubanza, maze ab'i Nenewe bumvise ibyo Yona yahanuye baca bugufi, bategeka kwiyiriza ubusa iminsi itatu ngo bihanane n'ibyabo byose. Umwami yumvise ubutumwa bwa Yona, amenya mu mutima we uko bacumuye ku Uwiteka,
Umwami yicisha bugufi, yiyambura ikanzu ye ya cyami, maze yambara ibigunira, yitera umukungugu mu mutwe, asaba Imana imbabazi. Nuko mu murwa hose, abantu bakurikiza itegeko ry'umwami, nuko Imana irigarura, ireka umujinya yari yabagiriye. Muri iyi nkuru ya Yona, ushobora kwiboneramo amasomo ashobora gufasha ubuzima bwawe. Abantu benshi ntago bakunda gukorera Imana mu buryo Imana ibishakamo. Bifuza gukorera Imana mu buryo bo babishakamo. Kandi abantu benshi bakomeza kugira inzika mu mitima yabo cyangwa se bikaba imbogamizi ikomeye yo kugeza ku bantu ubutumwa bwiza. Yesu yaravuze ngo mukundane kuko nanjye nabakunze, nibwo abantu bazamenya yuko muri abigishwa banjye. Yona ntago yakundaga ubwoko bw'Abashuri, cyane ko bari abanzi b'igihugu cye. Yaravugaga ati icyami Imana ikabatsinsuraho ikabamaraho, ubundi rambaza ngo njye kubaburira gute? Ni gute twaburira abanzi bacu? Twaba tugize amahirwe barimbutse none ngo tubaburire? Afata urugendo rwo guhunga. Bamwe mu bakozi b'Imana bashaka gukorera Imana mu buryo bumeze nk'ubwo ngubwo. Ntibashaka gutanga ubutumwa Imana ishaka gutanga ku bwoko bwayo. Ntibashaka kuburira abari mu kaga ko kurimbuka no gutwarwa n'umwanzi mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ahubwo bihitiramo uburyo bwabo, bifatira ubwato bwerekeza itarushishi aho bagomba kuba batumva ijwi ry'Imana. Batongera kumva Imana ibatuma, batongera kumva Imana ibahamagara, bakigira itarushishi. Tukongera kwigira kuri Yona, uburyo ki yafashe umwanzuro wo kugutumwa noneho ariko nyuma y'ibihano. Ni kuki twakorera Imana nyuma yo kuva mu bihano byayo? Ni kuki tutakwiringira Imana ngo tuyikorere n'umutima wacu wose tutari twajya mu kaga? Ni kuki twakwibuka gusenga Imana ariko tugeze mu bigeragezo mu nda y'urufi? Ni kuki tutasenga Imana mu buzima bwacu bwa buri munsi tukabaho ubuzima bw'amasengesho aho gusenga Imana mu gihe cy'akaga no mu gihe dusumbirijwe n'ibitugerageza? Amajoro atatu mu nda y'urufi ni imibabaro ikomeye atarya atanywa. Nyuma abona gutangaza ubutumwa. Muri iyi nkuru twigiramo urukundo rw'Imana rukomeye ku bwoko butigeze kuyimenya ari bwoko bw'Abashuri. Imana iradukunda, Imana iragukunda, Imana ikunda na babandi batigeze kuyimenya, Imana ikunda n'abayanga, Imana ikunda n'abayivuga nabi, Imana ikunda n'abayituka. Kuko Imana rero yakunze abari mu isi, nibyo byatumye itanga umwana wayo kugira ngo umuntu wese uzamwizera atazarimbuka ahubwo azahabwa ubugingo buhoraho. Uyu wari umwanya wo kubagezaho inkuru ya Yona.